kumbwira nabi urumva bimaze iki umva reka nkubwire muri we niba hari ibitekerezo ufite ubwo nyine ugomba kubihindura sibyo ariko irambe sirwa ntiwongere kumbwira ibyo okay uko byaramuyobeye okay nakunze seri noneho dukora iki dukora iki gira icyo umbwira nyine mu mipango yawe numva ufite byo guhindura Urumva nayo wanze kubyemera. Ntabwo ibyo mbikunda. Nari mbizi kutabyemera rwose kuko we na Diane sinzi ibintu ubundi mwa murimo. Wagira ngo murabafatikanya mwese ahubwo nawe ubanze usigaye uri muzima. Uretse ibya relationship man we ndiri hagati yanjye nawe. Ariko man wabonye umuntu wakamaso wabonye umuntu nigunda atamukoze. Man ubanza nawe usigaye uri muzima. Bitari muri filime. Nanjye ndi umuzima. Ushatse kuvuga ko byananiye nyine. Ako Rodri, ikintu cy'ambere ugomba kumenya turabavandimwe, turamarasamwe. Ibyo ndabizi rwose ndanabitekereza cyane. Nana yo mpamva nari nakwemere kugukora bira. None kubera icyo udashobora kunkorera ibintu nkaho ari wowe ubyikorera. Okay, mu gihe ibintu bijemo imbogamizi bizagenda. Aya nambogamizi, imbogamizi zajemo nizi. Okay, Diane byankoreye ntabwo nabikubwiye sinakubwiye ko yanize. Uzi ibintu yankoreye ariko Diane. Ariko. Sko Diane burafite imbaraga zikozimo. Ako Rodri, irebe. Umuntu umugabo ngo Diane yaranize koko ngiye nagiye kubona gutya mbona nkajya mbona ibihu by'umukara imbere yanjye numva iki kintu kiri kuniga mana makuru yayo muri iminsi biza nta kibazo siko wabaye bizi ntabwo ndi bizi yake bizi mpora bisanzwe birasanzwe rwose ariko twarabiranye kandi igihe nk'ikirabizi tuba tugikeneye cyo kuganira dutuje cya Rodrigue kidahari Tujye tuba tugikeneye. Oya Rodrigue ntazongere kugutera ubwoba Rodrigue naramukatiye pe. Namubwiye ko nashaka no kumana amagambo yiwe. Ntako nukabeshye Diane. Ni ukuri kw'Imana. Wamukatiye mba. Yego ko Mana zije. Wawe warabimbwiye cyangwa se noneho uzi waramukatiye. Shana yahita yica. Akwica? Umva umuntu wese uzakwitambika. Aza witeguye ko amaraso ameneka muri iyi nzu. Tuzishingikirije iki? Kubera ko ngukunda. Uburero tuvuge akazi karakunanye. Njye ntago oya akazi kwango karane ntago kanane. Ahubwo uburyo kakozwemo imiti mwanzaniye niyo yananiye. Muragenda bakaba imiti utamenye uko kubaye. None ko ndakubwiye ngo nibiba na ngombwa uzafata ugire ngo. Urambwira uburyo Diane ashobora kugufata ngo yakomeze koko. None se kwa rozi ko uko tuzanye ke se uguhita tumwica ako kanya tukamutera ibyo maze mu kese yo kufumba cyangwa kugera gutya. It's okay Rodrigue reka noneho wumve ko cyanjye. Nona. Ikintu ngira ngo usare. Mbese urumva ushaka kumenya ibi bwana? No, reka nguhereze ibyo ushoboye. Biriya byarakunaniye. Nta bushobozi nyine nicyo bivuga. Ikintu ngira ngo usabe rero. Urakakira ute se? Nani ndishimye. Urishimye? Utuvuga gutishimye kuba nari. Ndishima birenze. Birenze. Dushaka kuzakujyana mu rugo. Hehe. Mu rugo. Igo. Itonu bantu bwiyari. Shadwatsi mbi uvuge nicaye mbabarira nawe. Ngo yeye. Kuzakujyana mu rugo nkakwereka. Mama mfite mama wenyine n'abavandimwe. Hanyuma ukababwira ko ndi sheri wawe. Ntabwo ubwo twenda gukora ubukwe. Nahi.
Nuko zafata Diane bamutunguye niba atamutungura bizabagora kugira ngo bamufate Sheri wabaye ko mfite n'umuntu cyane rega nakina abahisha akugira ngo se tuzabane babimenye nyuma Ako cyaba ari fo nanone uya ntakibazo nanone ntakibazo ngomba kumuzana sundi ko ari umwana wanje muse namusigira rega nanje ni uwanje no wawe gusa se nago mbise Ako se twatugirwe twarakiza wowe Nanjye rwose ntabwo mperuka kwirwa hano. Twarakize nta kibazo pia ameze neza. Gripe twarakize fresh. Nta kibazo pe. Ameze neza. Nongera kumva avugira mu mazuru. Kandi umbeshye ko yakize. Oya Sheri nta kibazo pe nta kibazo umwana ameze neza. Imfura umwana mufata. Nk'uwanjye ubundi rani imfura yanjye. Sibyo. Sheri. Sheri, why is it? I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I Diane, Diane. Kozi kose rikomeye. Nakubwiye ko nta kwishimisha. Amaraso twagutumye ari hehe. Ntabwo nigeze nkubwira ko kwishimisha atari byo. Uri mu rukundo n'abasore tuza. Ibyo nakubwiye byose uzabigeraho. Dukeneye amaraso. Kandi vuba none. Byihuse. Uko Diane ubwe afite n'imbaraga ashobora no kubura sinzi. Aya ibyo byimbaraga. Shora kugira gutyo ukabona arabuze. Aya. Aha. Aya. Rodrigue. Ariko cyo kora cyo. Aka n'umuka. Diane nacyo nawe mupanga ubundi. Diane se nabwo ko twakundana gase. Nubwo basigaye aranyanze. Ni ibyo nyine. Uko nabuze n'ukuntu mwirukana mu rugo. Ubwo nibyo wibereyemo. Uziko nabuze n'ukuntu mwirukana iwanje. Rodrigue muhaye mission. Mission muhaye cyakira abantu. Sibyo. Ikintu ngiye wari batekereje. Wari batekereje ndumva ari cyo. Ariko namubona ibisaba kondisiyo Diane birasaba kuzamusanga nko mu nzira bamutunguye bagaterura batwara umuntu nawe atazi ibyari Rodrigue icyo nyeneye ni ukumva ngo Diane bamufashe arahantu runaka Okay nubundi bwo ndumva ariwe bizabireba icyo ushaka ngiye yuko nkuzanira abasore umva ibi bintu ngiye mufite abasore babiri mufite abasore babiri beza babasore ndumva yes ndabaze babana abafite experience Sheri
Suwaiji. Uravugisha ukuri nta kirwaye. Dio vuze muki. Nusubaye. Nuko numvaga inyota nyinshi ko ah oya ndakumora bona kumora ndakumora. Nusuko numvuri guhinda. Oya namuze rundi. Nuse guhindutse. Nuse gondura yinda. Nta kibazo mfite. Nuse mugize ne baza. Samazuza niye se. Nuko ngwe ko nzaje kukwerekana se murugo. Oya nta kibazo nta kibazo ngo ibintu byo kunyerekana ubyihoreye. Nta ubyihorere. Dio wayiki. Why, Chimbabo didn't give you a good initial sepas? Jay was some good initial gabas in English. Which happened, Nessa Chapobolit. Nessu Wambra quiet. Jam gave me a second of my chest with Tripugan and there's a question you do say. No, we swim look. How can I achieve you, Chimmy, do you pay? Unzania mass in the young way. I hope you fashion your word in the middle of me when you are candy. Now, Miss Gaga of teaching was natching again out of Miss Gaga. Urashaka ko nkubwira iki se? Nusubaye iki? Reka ukuntu uhindutse ukuntu uri kumbwira nawe. Umva Ben mfasha. Umva Dia nawe mfasha. Sibyo. Kuva twamenyana n'urambwira gutyo. Ndiye ufite iki? Hari igihe biba ngo umuntu akabivuga. Kandi sinarakubwiye nawe. Hari ikintu nkubwiye njyewe kibi? Ok mfasha ugende mu mirimo yawe. Ibindi turabisubira mu kanya. Mfasha ugende mu mirimo yawe. Hari ikindi? Sibyo ubaye iki ko? Basi se ufite amatwi. Ok, ok. I'm going to go to the house. Je cyo kukuzanira abantu cyo ntagara ikintu kinaniranye cyo ufata abaho umwe bati ngaba uvugana nabo ibindi birakureba okay yabari uzami abundi byarangwa wakaye ubikora nk'ubikora mukuru wawe urabona kwandagara hano gutse kugase koko bigushye niyo mpamvu nanjye ndirimo nyine kuki ntaguhakaniye kuki ntaguhakaniye ndagi basingirije umwe nyumva iyi ngiyi ndiye nzakwishura subu bikore nk'ubikorera mukuru wawe sibyo okay dore kintu dore kintu ngiye kugukorera awasere ngenge kubafata ndakuzanye ibindi afite birakureye please please